Reka twegeze muri ekipa ya Siporo. Ndaza kuba nababwira umutoza uraza gufasha Robertinho gutoza umukino wa Gorilla ndetse n'uwa derby wa APR. Hari umutoza rwose bamaze kuba baganiza, baramubwira bati: "Fasha Robertinho kuri iyi mikino, ubundi turebe ko twashaka umutoza tuzahereza amasezerano." Naza kuba nakubwira uko bimeze rwose. Hari umutoza ugiye gufasha Robertinho gutoza iyi mikino ibiri mu gihe batari babona undi mutoza bazahereza amasezerano y'igihe kirekire. Ariko ikindi ndaza kugarukaho, abafana ba Siporo ndabashaka mwese. Iki ndaza kugaruka ku bakinnyi ba Rayon Sport bose bakoranye inama na Robertinho ndetse n'umutoza Ayabonga Lebitsa. Ayabonga Lebitsa hari ikintu bamusabye, ndetse hari n'icyo basabye Robertinho, ndaza kubigarukaho. Ariko kuri uyu munsi ku isaha ya saa 10, ubuyobozi bwa Rayon Sport buraza kujya gute? Kujya mu Nzove. Ikintu bagiye gukora ni ukubagenera prime. Prime ya Gorilla itandukanye na prime ya derby ya ekipe ya APR FC. By'umwihariko ngiye kuba nabigarukaho. Ariko ubuyobozi bwa Siporo ku munsi w'ejo hagiyeho bake, uyu munsi barajyayo ari benshi. Hari ibyo rwose bagiye gukemura muri Rayon Sport. Uyu munsi baraza no gukora inama iri open, cyangwa se inama itegura iyi mikino ibiri. Ariko by'umwihariko baraza kujya gute? Kuganiza abakinnyi mu masaha y'ikigoroba. Ubwo ni ibyo ngibyo ngiye kuba narambura muri rusange, ni ibyo ngibyo ngiye kuba narambura. So ngira ngo nadatinze, reka ndebe ko natangira uko ibintu biteye. Ngiye kuba natangira neza cyane ku munsi w'ejo. Ku munsi w'ejo imyitozo yari iteganyijwe ko iratangira saa 9, ariko imyitozo yaje kujya gute? Gutangira ku isaha y'isaa 10. Uti byari bimeze gute? Abakinnyi baricaye ndetse n'umutoza Robertinho, babwizanya ukuri, bakemura ibintu byinshi bitandukanye byari biri kuba muri iyi minsi ishize. Ikintu cyamanje kuba nuko murabizi ko abakinnyi bakomeye cyane bose baragarutse, bari mu myitozo. Rero baricaye baraganira, bemera rwose, basaba umutoza Ayabonga Lebitsa ndetse na Robertinho. Ikintu basabye Robertinho ni ukumubwira ko bagiye kumukorera cyangwa se bagiye kumugwanira ishyaka, ariko bafatanyije. Bamubwiye ko bagiye gufatanya kurwanira umwambaro wa Rayon Sport, bakagira gute? Bagashaka intsinzi ku kibi n'ikiza. Robertinho nawe ababwira ko nk'ibisanzwe barabana, nawe ababwira ko nawe rwose ari mu murongo w'abakinnyi ba Rayon Sport, cyangwa se bari mu rugamba rumwe. Nawe ababwira ko bari mu rugamba rumwe, ababwira ko rwose nawe yiteguye kurwana, akaba yagira gute? Bemeranyije ko iyi mikino ibiri muri imikino ibiri, uwa Gorilla ndetse n'uwa APR FC, ariyo izabahesha igikombe kimwe mu bikinirwa hano mu Rwanda, yaba igikombe cy'amahoro ndetse n'icya shampiyona muri rusange. So ngira ngo basabye umutoza Bonga Lebitsa, nawe mwagiye mwumva ko hari igihe batamenyanye neza na Robertinho. Baramubwira bati: "Nimba utamenya neza na Robertinho, ibyo ngibyo reka tubireke cyangwa se tubisimbuke. Aho tugeze urugamba rurakomeye, cyangwa se ibintu birakomeye." Mbese iyo nama na ya Bonga Lebitsa nawe yari ahari. Baramubwira bati: "Nawe nyuma yo kudukoresha imyitozo ya fitness, nyuma yo kudukoresha imyitozo itandukanye, nawe hari ibyo wadufasha muri uru rugendo turimo." Robertinho, uyu mutoza wa Bonga Lebitsa, nawe bose ababwira ko nawe yiteguye mu rugamba barimo rwo gushaka amanota 3. Ku munsi w'ejo imyitozo yari iteganyijwe ku isaha y'isaa 9, bamaze isaha bagira gute? Bariho baganira neza cyane. So ngira ngo baranatashye, bamwe bajya mu rugo. Ubwo ikintu wamenya ni uko rwose bakomeje kuganira, bamwereka abakinnyi batandukanye umugambi. Rwose bafite umugambi, bafite gahunda yo gukoresha imbaraga zose zishoboka kugira ngo barebe ko bakwitwara neza kuri iyi mikino igera kuri ibiri. So ngira ngo nkomoza gato ku buyobozi kuri uyu munsi, icyo nababwira ni uko ubuyobozi ejo hagiye yo bake cyane mu Nzove, ariko uyu munsi nibwo haraza kwerekezayo abayobozi benshi. Ikintu cya mbere bashaka kugira gute? Gusetinga prime ya Gorilla n'iya APR biratandukanye. Bashaka gusetinga prime ku rwego hejuru kugira ngo. Barababwira ko prime ya Gorilla ari 150,000, wenda APR FC ari 200,000, kugira ngo abakinnyi bazagire gute? Bazajye kuri match bafite icyo bagwanira ndetse n'icyo baharanira. Ubuyobozi uyu munsi nabwo burakora inama, wenda n'ibitagenda neza nabyo bagire gute? Babisetinge. Ariko by'umwihariko baraganiza abakinnyi, barabaganiza babicaje hasi. So ngira ngo reka dukomoze ku mutoza gato rwose urafasha Robertinho gutoza iyi mikino ibiri. Uti biteye gute? Rayon Sport gahunda ihari ni uko, Rayon Sport gahunda ihari ni uko bari gushaka umutoza w'Umunyarwanda complete. Ariko muri uko gushaka umutoza w'Umunyarwanda, na Robertinho nawe bari kugenda bamuganiriza, bamubwira bati: "Se uyu mutoza tumuzanye hari ikibazo?" Akagira icyo abivugaho. Robertinho yabasabye ko umutoza wese bazazana bazamuzane babanje kubyemeranyaho, banabivuganye, kugira ngo atazaza batagira batumvikana, bakaba batagira gute? Bakaba batagira ibyo bumvikana. Ariko Rayon Sport irimo irashaka umutoza w'Umunyarwanda. Igihe babonye umutoza w'Umunyarwanda ukwiye kuba yatoza Rayon Sport cyangwa se urwego rwa Rayon Sport, azaza yungirize Robertinho, ariko babyumvikanyeho. Gahunda ihari rero, nk'uko nabibabwiye, abakinnyi ba Rayon Sport basabye Ayabonga Lebitsa ko yabafasha ikintu kimwe. Baramubwira ngo igihe Yamine Zelfani yari yaragiye yarivumbuye, wigeze gutozaho imikino mikeya kandi ubona n'amanota. N'ubu rero nimba utamenyanye neza na Robertinho, ibyo ngibyo reka tubikwame cyangwa se reka tube tubiretse, udufashe tugire gute? Ufatanye na Robertinho muhurize hamwe, kuko Robertinho hari igihe ajya agira ikibazo cy'uburwayi bw'amaso, akaba yajya gute? Akaba yabangamirwa ari no kuri match. Robertinho hari igihe aba ari kunywa n'ibinini ari kuri match. Ahubwo abakinnyi baramusaba ngo, abakinnyi bumvikana na Yabonga Lebitsa, ba Muhire Kevin, ba Nsabimana Aimable, bamusaba ko yabafasha akaba yakungiriza cyangwa se akaba yafatanya na Robertinho kuri izi match. Icyo nabamenyesha ni uko kuri izi match mugiye kubona umutoza Ayabonga Lebitsa afatanya na Robertinho kugira gute? Kuri touchline, cyangwa se bariho bafatanya gutoza kuri iyi mikino ibiri ikomeye cyane. Ubwo muri rusange ni uko ibintu biteye. Ariko aho siporo irimo irashaka umutoza w'Umunyarwanda, Robertinho ntabwo yajya mu bintu byo kwizana umwungiriza we uvuye hehe. Rayon Sport icyo mugiye kubona ni uko umutoza uzatoza Rayon Sport cyangwa se uzungiriza Robertinho n'umutoza w'Umunyarwanda. Ariko baracyaganiriza benshi, babwira Robertinho ati: "Se uyu nguyu bimeze bite?" Ubwo ni uko biteye muri Rayon Sport. Nizeye ko mwaryohewe. Ciao ciao.